Hano. Njye ngurisha inka yanjye kubera isambu iyi ngiyi. Nta mugore ujye kwitwa kuri Oya, ntabwo njye nabyemera. Kubera iki? Kubera iki? Oya, ngurishe, njye ngurishe isambu. Ibyo bintu mwakagombye kubyumvikanaho. Oya, nawe itonde. Ntabwo njye nabyemera. Itonde. Ngurishe. Genze bite? Ngo ngurishe. Arashaka ngo tugurishe isambu. Ntabwo mwe mwabyumvikanye. Oya, igomba kurengera abana twabyaye. Ndashaka kugurisha ngo ningurishe njyewe, ngo ngurishe inka yanjye isambu ihari. Ese mwabyumvikanye ibyo bintu? Mwabyumvikanyeho? Ibi ni ibintu ngomba kumvikana nawe kandi ngomba gukora ku rwanjye. None se kumukubitira mu murima nicyo gisubizo? Uzi ukuntu angize, reba ukuntu angize. Kujyana ku kagari njye bagufunga. Mujyane. Ibyo bintu mugomba umva. Twumvikane. Ntabwo uzi ko umugore n'umugabo ntabwo mwasezeranye? Twasezeranye. Si 50 kuri 50. Ibyo ndabizi. None se kuki mutagomba kumva ibyo bintu ngo mubyumvikaneho muri mu rugo? Mwakagombye kuza kubishyira ku karubanda. Ikibazo nuko naga nyumva. Ntabwo wakumva nuko wabanje kubimubwira wowe ubwawe. Ntabwo nanjye nabyumva rega. Igitekerezo cyawe ntabwo yacyumva ibyawe gusa. Wakimubwiye yanga kucyumva. Nanjye mfite uburenganzira. Njyewe namuha igitekerezo kandi cyanyacyo. Kimara gite? Cyo kuvuga yuko ngomba kugurisha itarasi. Narangiza kugurisha itarasi tukawusana inka inzu yacu. Ariko warambwira ngo ningurishe inka kandi inka ifumbiriye isambu. Twumvikane rero. Ibyo ni ibintu mugomba kwigaho wowe nawe. Yes. Kuko nubwumvikane kandi urugo buriya ntago rwubakwa n'umuntu umwe. Yes. Nimba iyo nka mushobora kuba mwayigurisha mukazagura indi, ariko ubutaka ni umutungo utagira ute utuyimukana. Sibyo yoha? Ubwo rero icyo kintu ntirongere kumva induru mu murima aha ngaha rwose mubyumvikaneho. Okay, ntacyo. Ubwo turabivuganaho neza. Hari ikibazo bafite? Nta kibazo, reka tubyumvikaneho. Nta by'amahane. Tutahe. Tuve hano. Byose ni imvange. Oh mama muraje yawe. Mama Imana ishimwe, Imana ishimwe. Utamuhura Imana ishimwe. Kuri. Imana ishimwe nuko mama yorohewe ngo amufate. Uyu mugore nawe rero mubwire ngo tugurishe isambu usange harimo abikinga kandi byari bifite umumaro. Abagore b'iki nabo rwose ntabwo bumvikana, ariko si iyi sambu nayo isambu ko mbona ibyo nagomba gukora nayo wagira ngo isambu ni bwoko. Ubu ngubu ugenda rumiwe abantu ntabwo twaragowe, wenda bishaje kuko kugira ngo abyumve urangiza. Ntabwo bumva rwose, ariko reka nze ibintu byose turabivugana ningerayo turabivugana neza. Abana banjye urabona ko bose nabateranyirije hano kugira ngo ndebe uko buri muntu namugabira ni zimwe mu nkiki zanjye hano bazarebe uko nabo bazigira mu minsi iri imbere. Mbese urashaka kubaha umugabane 8 rwose pe, buri mwana amenye 8 we. Urumva wenda ejo rutazaza kuntwara runtunguye ntacyo namariye abana banjye. Ariko ni byiza kubera ko kugira ngo ejo uzaba udahari hatazagira uryana n'undi baryanira muri kaka sambu k'iwawe, ugasanga hari ukaryaniyemo n'undi, buri muntu amenya rwose. Yohana rwose nyuma rwose yabura burwayi ubona bugenda bugaruka no kuva umugore wanjye ava mu bitaro, iki kintu burya nahise ngitekerezaho. Umva rero Yohana rero nagutumije kugira ngo ugere hano wowe na madamu, kuko urabona ko natumiza abana banjye bose. Urabona ko muri cya gihe cy'uburwayi bwa madamu yari ari mu bitaro, nayo uzi uko narwaye nange ishaka gupfira hano, mbona yuko wenda ejo rwakubika neza cyane rwose katwiba tukagenda ntacyo tumariye abana. Niyo mpamvu rero natekereje igitekerezo mvuga nti abana banjye bose urabona ko nabahamagaje bose batiranire hano kugira ngo ndebe uko nabagenza mbahe 8 kuri kagasambu mfite hano hepfo. Urumva wenda abana banjye bazagira icyo bimarira nyuma n'uryana n'undi kwibira mu rwose basanga bakarwaniyemo kandi wakagombye ko warabikemuye kera ukiriho. Niyo mpamvu rero nagize icyo gitekerezo, kandi rwose n'umudamu wanjye twabiganiriyeho dusanga rwose byari bikwiye. Ariko rero ntarakomeza ndabona na mudugudu nawe yinjiye. Mwiriwe namwe muyobo. Mwiriwe muzehe. Muno cyane muyobo. Muraho neza. Namwe mwiriwe. Rwose ni karibu rwose. Usanze turi mu kiganiro cy'umuryango wanjye hano, ariko ndumva nawe tutaguhiza ugomba kwicara nyine, wenda inama zawe zaba zikenewe kandi zaba ari n'ingirakamaro. Nibyo murakoze muzehe. Ndumva ubwo nabonye ubutumire bwanyu, ubwo nta kibazo mwakomeza mukatubwira igikorwa nyirizina cyatumye muteranya umuryango n'inshuti n'abaturanyi. Mbivuze mu ncamake kuko bigaragara ko batinze hariya hakurya. Igikorwa nyirizina ni cyo guha abana banjye 8, buri mwana akagira agasambu ke yigengaho rwose. Kuko urabona ko ibihe rwose birimo birangendana pe, byanjyanye. Ejo n'ejo rwose mutazandinzaho kagataka hano epfo epfingi rwose abana bamwe ntacyo mbamariye, mugasigara mumukiza imanza zitazashoboka. Nagushimira yuko rwose ubarije amasaha n'umwete n'umurava. Murakoze cyane umusaza rero rwose ni inyangamugayo. Uzi ko ibi bintu bishobora abantu bake, abandi bagomba kujya mu nkiko bakaregana, noneho urabitekereje nta muntu uguteyeho amahane. Ni igikorwa cy'ubutwari rwose. Yego mwana wa ndibuka rwose data atarapfa nawe yangabiye mu bikingi bya sogokuru. Urumva rero uwo muco rero tugomba kusigasira tugakomeza umuco nyarwanda. Nibyo rwose muzehe. Yego. Agahugu katagira umuco karacika. Nibyo rwose. Yego yego. Ni igikorwa cyiza. Ariko n'ubundi ni ngombwa yuko burya usiga ukiranuye abana atazanaryana udahari. Yego. Nibyo, ni icyo gikorwa ni cyiza rwose. Ndumva rero twahaguruka tukagenda buri muntu nkagenda amwereka. Oya nibyo uburyo twabiteguye. Nibyo rwose. Murabona yuko n'imvura ije rwose. Mwana we abagira ngo dushye nsubira inyuma nongera mbisubiramo. Ubu yabikoranye umujinya yanturaga yuko ngo nanze ko agurisha amasambu, ariko arabeshya. She ni 50 kuri 50 de. Nyakubahwa wacu Paul Kagame siko natwe yaduhaye ijambo. Ubu ngubu nta kujya batubonera uko biboneye. Nanjye mufite ijambo di. Reka nzamuke. Arabeshyera ubusa ni hahandi ko ntari bubyemere se. Ari byo kurata kunkubita byibagirwe. Nta nkoni zigikubitwa umuntu, inka nizo zisigaye zikubitwa zose.